Yesu ashimwe bene data, ndabasoje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi bagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Imana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, dushimye ko wabanye natwe ukaturinda. Icyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, duciye bugufi, tweze utuboneze rwose, dukureho umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira uzubane natwe muri umwanya wo kuririmba, utwemerere indirimbo kubera umubavu humura neza. Icyo twanze ni ukura kwa Satani n'ingabo ze mu izina rya Yesu Kristo. Dutumiye imbaraga z'Imana ngo zibane natwe none n'iteka ryose, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 4 mu ndirimbo z'agakiza. Niboneye urukundo rw'umukiza, urwo rukundo nirwo runezeza, afite izina ryiza uwo wankunze, n'Imana Data n'Umwana we Yesu. Nashimishijwe n'urukundo rwawe, yewe Mana nawe Yesu Kristo. Nashimishijwe n'urukundo rwawe, yewe Mana nawe Yesu Kristo. Ngenda imbere yawe ngenda umwana muto, icyo nkwiriye ni ugufashwa rwose mu bintu byose, mu kubaho kwanjye, mu gihe ngeragezwa muri iyi si. Nkomeza Mwami singendenge nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Nkomeza Mwami singendenge nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Iyo ngusabye Yesu kujya iwanjye, ubwo mbashaka ko wamara ubwoba. Njye munyabyaha umfata unkomeze, kuko nshidikanya sinkora ibyiza. Singikora ibyajyaga binezeza, ubu nkora ibyo ntikoresha. Singikora ibyajyaga binezeza, ubu nkora ibyo ntikoresha. Niboneye urukundo rw'umukiza, ari we wancunguje amaraso ye. Ayo maraso sayo mu bitungwa, n'amaraso y'Umwami Yesu Kristo. Yarukiranuka mu bisi bose, ageza aho atanga ubugingo bwe. Yarukiranuka mu bisi bose, ageza aho atanga ubugingo bwe. Amen, amen. Muririmbyi yuzuye umwuka araririmba ngo niboneye urukundo rw'umukiza, urwo rukundo nirwo runezeza, afite izina ryiza uwo wankunze, n'Imana Data n'Umwana we Yesu
nashimishijwe n'urukundo rwawe yewe Mana nawe Yesu Kristo. Oh haleluya, Imana ishimwe. Bene data, nawe uru rukundo uraruzi, nanjye ndaruzi. Imana yadukunze urukundo rwinshi rutagira akagero. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo kandi urukunda umwana wayo ngo niko inkunda ntakwiriye. Mwene data, wumve ko uko Imana ikunda umwana wayo nawe niko igukunda udakwiriye, nanjye niko inkunda ntakwiriye. Imana ishimwe cyane. Urwo rukundo ni rwo runezeza. Jya uhora unezezwa n'uru rukundo Imana yagukunze, nanjye nezezwe n'uru rukundo Imana yankunze, kuko ngo ntirugira akagero, ngo ntirurondoreka. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Imana rero yaradukunze, Yesu Kristo aradukunda, araza aratwitangira. Imana ishimwe. Ubwo twari dupfuye twishwe n'ibyaha n'ibicumuro, Imana yohereza umwana wa Yesu Kristo kugira ngo azaducungure, kugira ngo tutarimbuka, ngo ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Mwene data, jya ubizirikana, uzirikana ubuntu wagiriwe, ubundi bitume ukiranuka, bitume ukora ibyiza. Nanjye nkora ibyiza kuko nicyo Data wa twese adushakaho. Ashaka ko dukora ibyiza kuko yaturemeye imirimo myiza. Imana ishimwe. Uru rukundo rero ujye ruhora rukunezeza, nanjye ruhore runezeza, kandi uhora uruzirikana. Nuhora uruzirikana iminsi yose, ukareba ko Imana yagukunze nta kintu irebeyeho, ujye ubiha agaciro, bitume ugendera mu nzira nziza, bitume wirinda icyaha n'igisa nacyo, kuko nicyo Imana idushakaho. Imana ishimwe cyane. Njye ndi imbere yawe ndi umwana muto, icyo nkwiriye ni ugufashwa rwose mu bihe byose, mu bintu byose, mu kubaho kwanjye. Mu gihe ngeragezwa muri iyi si, nkomeza Mwami, singende njyenyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Imana ishimwe. Mbere y'Imana turi nk'abana bato, icyo dukwiriye ni ugufashwa rwose. Imana ikwiye kutuba hafi. Nimureke tujye tuyihamagara buri munsi, tuyitakambire, tuyinginge izibane natwe, kuko uru rugendo rurakomeye. Bene data, uru rugendo turimo rurakomeye, ntago rworoshye. Tudahamagaye Imana ngo ibane natwe idufashe, ntago twakishoboza, twagwa mu nzira. Ariko ndakwinginga kugira ngo nawe mu isengesho rya buri munsi ujye uhamagara Imana izigufashe, ujye uhamagara Imana izikuyobore, ujye uhamagara Imana izibane nawe, kubera ko we ntago wakishoboza. Mu gihe tugeragezwa, duhura na byinshi bitugerageza, turwana intambara zitandukanye, turwana intambara zitari zimwe, turwana n'isi, turwana n'umubiri, turwana na Satani. Niyo mpamvu dukwiye guhamagara Imana kugira ngo izibane natwe muri uru rugendo. Mu gihe tugeragezwa, izibane natwe, idukomeze kugira ngo tutagwa mu nzira, idukomeze muri uru rugendo, kuko ntago twakishoboza. Mwene data, ukeneye imbaraga, ukeneye Imana, ukeneye kugendana n'Imana kugira ngo uzasoze urugendo amahoro. Ukeneye imbaraga, nanjye ndazikeneye. Ukeneye gukomezwa n'Imana, nanjye ndabikeneye. Hamagara Imana izikube hafi muri uru rugendo, kubera ko ntago wakishoboza, nanjye ntago nakishoboza. Nimureke duhamagara Imana, kuko n'ubundi iradukunda, urukundo rwinshi. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo muyihamagare, nanjye nyihamagare, kuko Imana yacu irumva, kandi ntago ijya yumva umuntu ngo imureke, ahubwo izana ibisubizo. Nimuyihamagare, nanjye nyihamagare, muyitakire, nanjye nyitakire, ubundi bane natwe muri uru rugendo, kuko ntago twakishoboza. Imana ishimwe. Ngo iyo ngusabye Yesu kujya iwanjye, ubwo mba shaka ko wamara ubwoba. Njye munyabyaha umfate unkomeze, kuko sinshidikanya ko nkora ibyiza. Imana ishimwe. Muririmbyi arakomeza aravuga ngo iyo ngusabye Yesu kuza iwanjye, nuko mba shaka ko wamara ubwoba. Mwene data, ukeneye Yesu Kristo mu buzima bwawe, kugira ngo akumare ubwoba, kugira ngo akumare gushidikanya, kugira ngo akumare ubwihebe, kugira ngo akumare kujya kure. Ukeneye Yesu Kristo, nanjye ndamukeneye, kugira ngo amare ubwoba, kugira ngo anyereke yuko ndi kumwe nawe byose bishoboka. Oh haleluya. Imana ishimwe. Hamagara Kristo, mubane, mugendane, akugira inama, nanjye ngira inama. Ni ukuri ntabwo uzagira ubwoba, azakumara ubwoba. Nugera mu bikomeye, Yesu Kristo azakumara ubwoba.
abane nawe, agufate ukuboko kandi ubitambukemo neza. Iyo umuntu ari kumwe na Yesu Kristo, ni ukuri ibintu birahinduka, ubwoba burashira, ubwoba burarangira, ubwihebe burarangira, gushidikanya birashira, kuko uba wikomeje ku mwami ukomeye. Imana ishimwe. Nimureke rero tumuhamagare kugira ngo agendane natwe, atumare ubwoba mu byo duhura nabyo, kuko aba ari byinshi kandi biba bikomeye. Tutari kumwe na Kristo twatsindwa, tutari kumwe na Kristo twananirwa. Niyo mpamvu tumukeneye mu buzima bwacu. Mwimike mu buzima bwawe, umwimike mu byo ukora, ubundi ibindi byose bizagenda neza. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ngo niboneye urukundo rw'umukiza, ariwe wancunguje amaraso ye. Ngo ayo maraso si ayo mu bitungwa, ngo ni amaraso y'umwami Yesu Kristo. Imana ishimwe. Bene data, amaraso twacungujwe ntabwo ari ay'ibitungwa. Ay'ibitungwa ntabwo yari ahagije, ntabwo yari kubasha kudukuraho ibyaha, ariko Yesu Kristo araza amena amaraso ye kugira ngo ubabarirwe, nanjye mbabarirwe, kugira ngo dukire urupfu rw'iteka. Imana ishimwe. Ngo aya maraso ntabwo ari ayo mu bitungwa, ngo ni amaraso y'umwami Yesu Kristo. Mwene data, ndagira nkubwire ngo Kristo yagukunze urukundo rwinshi, akumenera amaraso kugira ngo udapfa, kugira ngo ubeho, kugira ngo wongere ugire ubuzima. Nanjye amenera amaraso kugira ngo nongere mbone ubuzima. Aya maraso ya Kristo rero ndagira nkubwire ngo aracyatemba. Aya maraso ntabwo azigera ashira imbaraga, aracyatemba. Niyo mpamvu nkwinginga, ntuzajya ubona ugiye kure, ntuzajya ubona ukoze icyo Imana itishimira, ntuzajya ubona uteye Imana umugongo, ntuzajya ubona utannye. Jya ugaruka usaba imbabazi, kuko aya maraso aracyatemba. Aya maraso aracyafite imbaraga, ntabwo ari ayo mu bitungwa, ni amaraso y'umwami Yesu Kristo. Aya maraso arakiza, aya maraso arabohora, aya maraso ahindura ubuzima, aya maraso akiza ibikomere, aya maraso akiza indwara, aya maraso akiza ibyaha. Oh haleluya. Ntabwo aya maraso azigera ashira imbaraga, aracyatemba. Rero niyo mpamvu nkwinginga, nubona ugiye kure y'Imana, jya ugaruka, kuko Yesu Kristo yatumeneye amaraso kugira ngo tutarimbuka, ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Mwene data, ndagira nkubwire ngo Kristo aragukunda, Imana iragukunda. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo nubona hari aho utanye, jya ugaruka, ateze amaboko ngo ababarire umuntu wese, kuko urukundo adukunda ni rwinshi cyane. Ngo yari ukiranuka mu bisi bose, ngo ageze aho atanga ubugingo bwe. Imana ishimwe. Yesu Kristo yari ukiranuka, ni umukiranutsi, nta cyaha yigeze akora, nta kibi yigeze akora. Ariko kubera urukundo yadukunze, yatanze ubugingo bwe kugira ngo tubeho, kugira ngo tudapfa, adukiza urupfu rw'iteka, none ubu turi bazima. Oh haleluya. Imana ishimwe. Ngo utaregeze kumenya icyaha, ngo Imana yamuhinduye icyaha ku bwanjye no ku bwawe. Yesu Kristo ntiyigeze amenya icyaha, ariko Imana yamuhinduye icyaha kugira ngo tudapfa, ahubwo tubeho, kugira ngo tutarimbuka, ahubwo tubone ubugingo. Mwene data, ndagira nkubwire ngo jya uzirikana urukundo Imana yagukunze, uzirikana urukundo Yesu Kristo yagukunze, ubundi bitume ugendera mu nzira nziza. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo ni ukuri turi kujya mu ijuru, kandi tuzahabwa ikamba ry'ubugingo. Nimureke tubiharanire, dukore ibyiza, tuzirikana uru rukundo buri munsi, duhore dukora ibyiza, dukiranuka, dushaka ubwami bw'Imana kurenza ibindi byose, kuko nicyo Imana idushakaho, ibindi byose tuzabyongererwa. Kandi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo mu mahanga yose ngo ubaha Imana agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Mwene data, ndagira nkubwire ngo niwubaha Imana ugakora ibyo gukiranuka, Imana izakwemera. Imana ibampera umugisha, kandi Imana ikomeze ibiteho, ibagenderere. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, kugira ngo amwakire. Igihe ni iki, ejo ntuhazi. Akira Yesu Kristo akubera umwami wawe, akubera umukiza wawe. Yesu Kristo ni inshuti nziza itajya idusiga ibihe byose, ibana natwe mu makuba, mu byago, mu byiza, ibana natwe, ni inshuti yacu ya bugufi. Imana ishimwe. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire, kuko ni nawe tuboneramo ubugingo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo umwakire,
akuyoboreye muri iyi nzira. Ntabwo uzicuza kumukurikira, ntabwo uzicuza kugendana nawe, ahubwo uzasanga warahisemo neza. Imana ikomeze ibiteho kandi bampera umugisha. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje. Oh haleluya, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko oh haleluya wadukunze urukundo ruhebuje. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Mana warakoze kuduha umwana wawe Yesu Kristo. Turagushimye, twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro, twari dupfiriye mu mwijima, ariko utwohereza umwana wa Yesu Kristo aratumurikira rwose. None ubu turi bazima, icyubahiro ni icyawe nyakubahwa Imana. Abankurikiranye ndabasengeye, bahe kuzirikana urukundo wabakunze, bitume buri munsi bahora bakora ibyo gukiranuka, bitume buri munsi bahora birinda icyaha n'igisa nacyo, kubera ko urukundo rurahebuje. Bana nabo bagirire neza, buri wese ko agukeneye nakubone. Mu izina rya Yesu Kristo, urwaye umukize, ufite n'imbaraga hinda umuha amahoro mu mutima. Mu izina rya Yesu Kristo, Mwami Imana wabuze uko agenza, wongera umugarukeho, wongera umuremere Mwami. Turasenze cyane kugira ngo wite ku mfubyi n'abapfakazi, biyereke rwose buri wese ko agukeneye akubone. Dusengeye umurimo wawe nyakubahwa Imana, gabanya abarimbuka wongera abakizwa mu izina rya Yesu Kristo. Abadahinduka ubahindure, abatarakumenya baye kukumenya mu izina rya Yesu. Abacitse intege bongerera imbaraga. Urakoze Mwami, ngo bana n'ababyeyi bategereje urubyaro ubiyereke rwose kandi baremere igitangaza. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose. Amen. Nakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi bampera umugisha muri byose, buri wese uko ayikeneye ayibone, ariko ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo kuko aribwo buruta byose. Naho ubutaha. Bye.